Utari uherutse bitewe n'iki? Ariko mbanza tuza. Kari gashizemo. Don't want peace. Mwalamu, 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 mwalamu. Gashingi. Uwo nguwo mu ngagari. Shakira sha, yazanye icyo bita nya. Nibwo ubona hari aho yajya gusaba job bakayibona. Bigaragara nko mu Iki itorero. ni ikibazo, nicyo gituma njya gusaba akazi mani bakakanyima. Ahubwo izo amahirwe turahura sha mwa abahungu mwe, ukagira ngo sinari kuvuga nayo wene kuri phone, nta mwari habambaza amakuru yanyu. Reka genda. Seriye pe. Turabura ibizima. Reka ture ajya ibintu byo kubeshya. Aha hasi ngiyi wa muhungu we, koko naba nkubeshya ngo mari iki ngiyi. Munigaragara uretse ikibazo cyo Ntongere kubasa neza muhamagare. nko mu Oya, arabyihorera, arabyihorera, biba bigaragara, biba Ahubwo yarimo bigaragara. ambwira sha ngo yimereye neza, ngo yicaye yo ku icupa. Hariho ambwira ngo sinzi niba nabavugisha tukamugwiramo, tukareba nyine ko hari icyo yatumarira. Oje twamugwiramo se? Sha ngenda ashyushye bya danje, twamugiramo tukareba ko n'ubundi nanjye nari mvuye mu rugo ntacyo ndi Tumugoho gukora. nyine turebe ibyo ari. Mube muretse. Urashyushye? Ndashyushye fo. Nawe urashyushye? Sha ngende hasi nyine, ndashyushye kubera ko njabuye. Ubusa njyewe ndakonjera. Umuntu arakikaragara. Eh? Hari ibidanje se tumugwiremo tumenye ibyo ari? Kujya si ibyanze. Reka uriya muniga bani muri iyi Mani minsi afite n'akazi. byarambwiye ngo arabakeneye. Afite akazi. Aradukeneye. Afite n'akazi. Ariko mwalamu, mwalamu uramuyobora. Maze n'iminsi Ntukajye gishyushye. udutera joke mani. Maze n'iminsi gishyushye kiriya kicama. Kiriya kicama wibuke neza ko kimeze neza. Umuntu yanamugwiramo nabi. Ariko murabizi neza ko igenga ariryo yiyobora. Oje. Mani, uko naba ameze kose, Eh. muba mugomba gufiringa amategeko yanjye. Koraho, koraho, koraho. Muniga nawe arashyuha ndake. Koraho. Umuntu ashatse ariko. Uzi kushyuha n'umusatsi ugashyuha mani. Mbese ibizima nzu ngoje. Nyama. Umwana twaramugwiramo ariko tukamenya ibyo ari byo. Ariko ara kondisiyo mani, buri gihe iyo tugwiriyemo abajama, si ubwa mbere tugiye kubikora. Byumva nyine. Ariko hari ukuntu muzana ingeso mbi mani, noneho utaha hari ukuntu ujya utangira kugenda ugaca inyuma ukatugambanira n'iki n'iki, ibyo bintu ntibyongera kukubaho. Izo boro mani ukatira uyu munsi kuko ntabwo ziriya staff ari we. Bashonje mbagira ngo ndebe. Niba urugero Ujya ugambanira gengo se mani? Erega mbona tubigereyeho Ubwo ni ariko byari ubusinici ikibazo. mani, ubwo ni ubusinici. Ahubwo nyine ibizima buriya nuko twanamubwira ariko ziriya boro. Mwemuretse, mwemuretse. Araguhamagaye se. Mwemuretse, siko nabonye mise ndikubona mani yiwe mani. For sure man. Wakirasa ariko ntabirenze. Ahubwo se twagezeyo mani? Dore ni hariya imbere wijije. Ariko twumvikane, twagenda ntaza kugutura umuntu umugongo hejuru y'amakosa ye. Oya, ntabirenze. Ahubwo se urumva nk'abasaza ahantu tuba duhuriye tuba dukeneye akaka. Talibani sube ndike mani, nje dukwamira hanga ducanga duce hasi Ni inyuma hariya gato. imbere, ni hariya imbere. Oya, ni inzira igerayo mani, ni inzira igerayo. Ahangaha ducanga tubanza tujya kureba uriya musaza ibindi ubundi. Ahubwo se turahamusanga sha. Twende mani, mujye imbere. Twigendere nawe. Comoka nawe, comoka, ariko ndabakona ntuzane ibintu bya renga, ndabakubita sha. Njyewe ntabwo wafunze. It was at this moment he knew. Bize bite mu kirere? Ni sawa. Amakuru se? Ni meza. Uragenzwa n'iki? Umuntu aba akugwiriyemo nyine ngo Tuganire nk'ibisanzwe, nka za mashuti nyine, nk'ibisanzwe tu. Ah, kutaruherutse ra, noneho bitewe n'iki? Eh? Kutaruherutse bitewe n'iki? Ariko mpamvu tuzi. Kari gashizemo. Sha, buriya rero nk'umuntu w'inshuti yanjye, nta muntu wagomba no kugusura tukaganiramo, tukaganira iby'ingenzi. Buriya ni byiza Ndakuzi. kuganira n'abakire. Wabona unagatwaye. Si uri umukire se? Reba inyubako uba uhagaze. Inyubako se? Oya, ndakodesha, nawe iyi wayikodesha, nta kibazo. Uzi ubona njye nkanjye undi wo kubaka ino nzu uko ingana gutya? Wampaye agatebe se nkicara, ko numva naniwe gusa? Ngira agatebe kamwe mu nzu yanjye, izindi ntabwo wazisohora hanze. Wicare hasi cyangwa ubyihorere. Uragenzwa n'iki? None se iyi phone, umuntu w'umukire atunga phone yamanyutse y'20,000? Usanga yaraguze 15 ku isi y'ibika se. Nkayibika se? Ushaka kuyimbikira? Sa, reka tuve, ndumva warakaye, ariko njyewe nari nkuzaniye inkuru nziza. Inkuru nziza nari nkuzaniye nta yindi. UN Nkapa from Brazil song. Yo, Njyewe ndakumva amakuru cyane. yose nzajya nyaguhera ku gihe. Njyewe nari ndi kumwe na gengo yanjye, n'ubu mbasize inyuma, mana. Ugize nguki? Ariko Cya kazungu, cya kindi? Kumwe na Nzungu na Hajya ngo ni Kidomo. ngo ni kidu kidomoro. Bavuye mu rugo kundeba ikubagaho ngo ntinze mbazane kwa UN. Ubazane hano iwanjye? Eh, ngo mbazane. Ariko mwana, ntabwo ari umugambi mwiza bakuzaniye, ku izina ry'Imana. Ese bazanywe n'iki? Bafiteho case yo kukugerekaho gucuruza urumogi, urumva, ngo ucuruza amagendo. Man, ibintu bibi byose byose bibaho. Wumve ko bari abahungu babiri, cya gihungu cy'inda, urumva, na cya ntuza na cya kidomoro. Bari abana, n'utabirinda bazagukoza isoni. Hariya ku idirishya hariho agafunguzo. Noneho we, si ujya guhita utaha se, uhita ukinga, ukingira imbere, ukajugunye gutya, kaze hano ku buryo barasanga ntahari. Icyiza ariko uba ugomba no kunyizera. By the way rero, nk'umuntu uba ukuzaniye amakuru, uzi kukubona man bagufunze imyaka 25. Baramfunga se nakoze iki? Reka, ngo ucuruza urumogi, ngo urya n'abana batuje imyaka y'ubukure. Kereka nimba rimwe mu rugura cyangwa rimwe mu bazana abo bana, njye ntimukajye muza kuntesha umutwe. Bakuze ko bagushyizeho case ko uyobora ibirara byo muri karitsiye. Kawunyumvira nk'ubu se, nk'uwo wabikoze ni? Nyamara urarya uri menge da. Natwe bareke baze sha, nta cyica umutindi n'ubundi. Bangira bateze. Ariko sha, ndananiwe, wambaye agatebe man. Agatebe? Ahubwo se simbona bije, byaje, ni ukuri kw'Imana. Reba ukuntu biri kugiye noneho, kiriya cyana tureba. Ah, yewe yewe. Mukiri aho ngaho mwese, nta n'umwe uri kubuje. Kazungu, asaba gukomeza ukaza hano. We Kidomo, ntawe ushaka mu rugo rwanjye, nkubure. Ese boss, kubera iki? Toka kure, mvira mu rugo rwanjye, ntawe ushaka. Ese kubera iki, man? Ese byagenze bite? Byagenze gute se? Urahavanwa n'inkoni nutinda. Ubwo nyine nta kundi. None se basi ntabwo twavugana? Ntabwo twavugana? Uvugana nande? Ibyo wankoreye ubushize urabyibagiwe? Hasoni gusa, nkubure. Ayo shani, hasa bimeze bite mwana? Fresh boy, meze bite? Hageze ryari se? Nanjye ariko nari Ko wowe nawe nyagasa sha, mwihangane, fresh. Va ngo hejuru yanjye, uze wicaze aho ngaho. Hasi boss, ko murona nane mwaneguriye, ndakwicara hehe? None ushaka njyamo unyicare hose? Icara neza, mwicare. Uzanye miliyoni se uje kunywera inka? Abakiriya b'iyi N'inka minsi se uzanye? Abakiriya b'iyi Wicare minsi hasi. basigaye bavuga bameze nk'abiyenze. Ngaho dore. Ikibagenza ndakizi. Ngomba nicareho hano. Icareho. Iyo bayita ya force massage, ariko ni ukugwa nk'ingunguru cyangwa igifuka cy'ubwatsi. Wagira ngo ni dipine. Ah man, namwe mukabije rero, ariko wari umeze neza. Nubwo ababisha bandi bubi bashaka kundogesha. Sha wa muhungu we, koko nta n'ikintu cyo kunywa wicaranye se ngo unyihe? Uzi icyaka afite? Oya, ntacyo. Gasa. Umva nkubwire. Nta n'ikiryo se? Umva nkubwire Kazungu rero, nimutari unabizi, imigambi yanyu ndayizi. Wakwicara n'utahicara, ubu sayizi tuvugana nshatse narekura imbwa ikakurya ikakumara, ntibazabone n'aho wanyuze. Oya se kandi. Mushaka kumfungisha, ndabizi njyewe. Kimumugariye se? Ah. Warumamagaye ngo nzubwire ibyo ngibyo? Oya. Ubu sayizi tuvugana mukigera hariya ku muryango, ni namaze guhamagara abahungu banjye n'inkoni, ubu bageze mu nzira baza. Ese hera, imbabazi mbere y'uko ibyo biba. Impamvu Mbwiza ukuri. Impamvu Kidomoro Arazira namwirukanye, iki? impamvu Kidomoro namwirukanye, Yego. we ntabwo nshaka ko bamwica. Uburyo bwawe nzamwica, wowe ugiye gukubitwa, ukubitwe na se ukubitwa wese. Arebe. Oya oya, si ukukubeshya. Ikosa se Mwihariye ijambo. Ikosa nuko nicaye ku rukweto. Mwihariye ijambo. Akira basi. Ariko reka nkubwire. Kazungu nabambwe. Jina la Yesu Ikira kituza. Reka nze nkwereke ibyo mwigira ntabwo nabizi. Nanabaye kuko Tuvugishije ukuri n'ibiki ubwiye boss? Icara neza tuvugane. Tuvugishije ukuri n'ibiki ubwiye boss bitumye yihinduka gutya? It was at this Kazungu wanjye. Man, ushobora kuba utari umwana mwiza. Inshuti nizeraga Hari man. ukuntu umuntu ndiye mvuga ibintu bidashimishije leta n'Imana nyine, kuko yari afite akakunywa kugira ngo ameho nyine bitambateranye. Kandi ikida cyawe cyarakunaniye. Hasi ubundi urya bijya he? Dore icyena, dore icyena. Byibura si kuko ari bibagahaze. Byibura urahaze. Ahubwo umwana nzu bikiri mu maguru meza, dushatse twakwiruka. Kubera iki se? Agiye kure kuri mbwa ze. Ko bikaze. Peace.